amasezerano yose Imana yakubwiye ataka winjiye mu isi umwuka usenge umaze imyaka 10 witse amasezerano ageze muri 50 waranditse wari ugasanga nana ayasohoye ni bimwe bitoya biragusaba gusenga impamvu ibinini bibyihushye impamvu Imana yakubwiye ko izaguha umwana ukabutarabubona ikarakubwiye ko izaguha uzambara ukawarambaye kandi kwambara akubona umwana we ndacyo kintu giheze urugero ndi gutanga satana akunda nyine ikintu gihenze akunda ikintu gifite agaciro gifite imbaraga niyo mpamvu rero agaba igitera ahantu nyine hari imbaraga agaba igitera ku kintu cy'umugisha biragusaba gusenga mu izina rya Yesu ntago biragusaba gusenga wisinzira bamwe muri mwebwe satani yarabibye yabibye imigisha yanyu yabibye inyenyeri zanyu yabakuye mw'abana bazima abaha abana bapfuye ariko mu izina rya Yesu ugomba kuburana nk'uko abana bagore baburanye akaburana umwana we Imana bikarangira imugaruriye umwana muzima mu izina rya Yesu. Iyo habayeho kugira ngo satani akwibe gutya ntabwo biranga akunda gukorera mu ijoro cyane kandi umuntu ubyuka saa cyenda agasenga mu isi umwuka agira imbaraga iyo mbyutse saa cyenda agasenga ni buri gihe Imana ivugana nanjye ni ibintu Imana yamenyereje. Iyo numva nshaka kugira ikintu mvugana n'Imana cyangwa se ari umuntu gusengera nshaka amakuru nyayatomoye kuri uwo muntu nabyo gasakira gafata umwanya nkamusengera uwo muntu mbona mesaje ziwe nkabona n'imutera urwa TV vuga butumwa shuje mu izina rya Yesu w'Inazareti Imana y'umwijuru igumugisha n'Evangeliste Gakuru Fabrice muvuga butumwa akaba n'umunyamasengesho ndagushuje kubera ko ufunguye iyi video kugira ngo umve ubutumwa umve ijambo ry'Imana Imana y'umwijuru igumugisha mu izina rya Yesu tuje abantu bari mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi abari hano mu Rwanda bari mu Burundi mumve ikinyarwanda cyangwa se ikirundi abari mu bihugu bitandukanye tubashuje mu izina rya Yesu ni Gakuru Fabrice n'umunyamasengesho kandi umuvuga butumwa izo mpano Imana imaye kugira ngo nyikorere rero abantu bajya badukurikira ku nyamakuru bijye bitandukanye anga kuri Urwa TV banze gusengana ndabashuje mwimve mu ikaze mu izina rya Yesu ejango tuganire ku mikorere y'abadayimoni cyangwa se uburyo satani katwiba ibyacu akatwimigisha yacu mikorere y'abadayimoni ibyo satani atwiba ibyacu akaduha ibipfuye byiwe maze iminsi mpamagarwa n'abantu bari mu bihugu bitandukanye bambwira ati Fabrice narasengaga n'uri mu masengesho nsengera Imana imbaraga mwizo nahoranye nsengera Imana yegere ingarurire ibihe byanjye bya kera ariko impamvu nayindi hari ikintu cyacyarabaye mu isi umwuka hari ikintu cyacyarabaye ku buzima bw'uriya muntu uvuga kuri hari ikintu cyacyarabaye kuri we niyo mpamvu ngira ngo tuze kuganira kuri ibi bintu imikorere ya Satani ni gute umuntu aba yari umunyamasengesho yari umuririmbyi uyu munsi akaba atakirimo kuririmba yari umwinginzi uyu munsi akaba atakiri kwinginga yari umuvugabutumwa cyangwa se umuhanuzi uyu munsi akaba atakiri guhanura ni iki kiba cyarabaye mu isi y'umwuka nawe unkurikiye hari icyo wari cyo mu bihe byashize hari ukuntu wari umeze mu bihe byashize ariko uyu munsi ntabwo ariko bikimeze urabona umeze nk'umuntu wibwe urabona umeze nk'umuntu satani yatwaye inyenyeri yawe tujye soma amagambo y'Imana tuyaganireho turangiza dusenge mu izina rya Yesu kandi izira ko Imana hari icyo iribuze gukora ndaza gusenga turimo turasoza abami ba mbere ibice bitatu umurongo wa 16 ahanditswe aya magambo agira gute ngo Salomo acira abagore babiri imanza aravuga ngo bukeye abagore babiri b'amaraya basanga umwami bamuhiriza
bamuhagarara imbere umwe muri bo aravuga ati nyagasani nabanaga n'uyu mugore mu nzu imwe mu nzu imwe bucyaje turi kumwe mu nzu ngo mbyara umwana maze iminsi itatu mbyaye umugore nawe abyara turi kumwe nta mushyitsi wari kumwe natwe muri iyo nzu keretse twebwe ubwacu ariko nijoro umwana uyu mugore arapfa azize yuko yamuryame iri jambo ngo nijoro zo gushyiraho akadomo ngo ariko nijoro iri jambo ngo ariko nijoro bizirikana ariko nijoro umwana w'uyu mugore arapfa azize yuko yamuryamiye icyo gicuku arabyuka ahura umwana mu gituza ubwo muja wawe nari nsinziye iri jambo ngo mu gicuku arabyuka amukura umwana mu gituza nari bize kubizirikana ngo nari ndyamye ngo nari nsinziriye muja wawe nari nsinziriye amundyamisha mu gituza cyanjye mbyutse mu museke mu gitondo konsa umwana nsanga yapfuye atari umwana wanjye nibyare umugore aravuga ati oya umuzima ni uwanjye wapfuye ni uwawe yambira ati oya wapfuye ni uwawe umuzima ni uwanjye avuga bityo imbere y'umwami ku mwami aravuga ati ye yemwe umwe agira ati umuzima ni uwe n'uwanjye wapfuye ni uwawe undi akagira atyo oya ahubwo wapfuye ni uwawe umuzima ni uwanjye umwami ati nimumunzane inkota barayimuzanira maze umwami arategeka uwo mwana muzima nimumucemo kabiri igice kimwe mu gihe umwe ikindi mu gihe undi nuko umugore nyina w'umwana muzima wari umufitiye imbabazi abwira umwami ati nyagasani ubuzima ni mu mwihere w'imwica nubwo bimeze bite ariko ndaravuga ati ahubwo bamucemo kabiri ubure nawe amubure umwami aherako arategeka ati umwana muzima nimumwice na hato mumuhe uriya mugore kuko ari we umufitiye iki imbabazi nuko abisirayeli bose bumvise ukuntu umwami yaciye urwo rubanza baramutinya kuko babonye ko ubwenge bw'imana bwari muri we bwo guca imanza haleluya n'aya magambo ngira ngo tuze kuganiraho ikadusenye mu izina rya yesu bitwaye Mana ndagushimye ko ufite imbaraga n'ubutware n'ubasha n'ubushobozi ushimye ko wandikishije Bibiliya kugira ngo twigishe amagambo arimo atwungure ubwenge mu buryo bw'umwuka ndagushimye kubwira ijambo ryawe ngo urisobanure uko ushaka ko risobanuka uyu munsi kuko abantu barivuze mu bihe bitandukanye no mu buryo butandukanye uyu munsi riza rishasha kandi rihembure imitima y'abantu mu izina rya Yesu amen Iyo najyaga tuganire kuri aya magambo abagore babiri babanaga mu nzu inkuru isobanutse si ngombwa ngo nyinjemo cyane amagambo yumvikanye babanaga mu nzu babyarira rimwe umwe abyara ku munsi wa mbere undi akiri iminsi itatu nawe arabyara iminja ziba zisa nyine iminja aba ari ntoya ziba zisa ariko arashaka kugira ngo dutinde kuri amagambo ngo nijoro nsinziriye umugore nijoro yari asinziriye arangije aryamira umwana we aramuryamira arapfa hanyuma undi nawe bahenga asinziriye araza bakura umwana muzima mu gituza aramutwara bamuha umwana wapfuye aha niho ngira ngo tuze gutinda ibi bintu nubwo ari inkuru yabayeho ariko mu buryo bw'umwuka bifite ikintu bisobanuye cyane n'aya magambo avuga ko byabaye mu gicuku byabaye nijoro nabyo mu isi y'umwuka bifite icyo bisobanuye byabaye nijoro nari ndyamye nijoro nsinziriye araza ankura umwana mu gituza anshyiramo umuntu wapfuye tujya tubyuka nijoro tugasenga tukarwana n'imyuka ikomeye y'abadayimoni tukarwana n'imbaraga z'abarushyi rimwe rimwe twamara gusenga imyuka mibi ikadutera ikavuga ko twayibangamiye ikatubwira ko iturutse ikuzimu cyangwa se n'ahandi mu barozi ko twababangamiye kubera iki twabyutse mu gicuku nijoro turasenga amasengesho ya nijoro ajya agira imbaraga yaba ya saa tatu nijoro saa munani saa cyenda cyane cyane ni amasengesho agira gute agira imbaraga ijoro nari ndyamye
yahenze nsinze nijoro araza nkuru umwana muzima mu gituzo. Satani ajya ahenga wasinziye mu byo bw'umwuka akakwiba ikintu cyawe cy'agaciro. Nigeze kubabwira uburyo Daniyeli afashe amasengesho y'iminsi 21 arimo gusenga, ariko abadayimoni bari bashinzwe igihugu yarimo gusengeramo cy'uperesi bafata ibisubizo byiwe babuza mareka kumuzanira ibisubizo byiwe. Hari abadayimoni baba bashinzwe kubuza kugira ngo umuntu yinjire mu migisha yiwe. Mu Fabrice na mfite umuntu wanyemereye nk'ikintu rona n'urugero akambwira ati nzakorera ikininiki, ariko akamara kandi akama n'igihe azagikorera, akamara amezi, akamara imyaka, akamara ibyumweru arimo kubuzwa n'abadayimoni gukora cya kintu kandi mu by'ukuri yarabigambiriye, ariko akamara imyaka n'amezi arimo abuzwa gukora cya kintu n'abadayimoni. Umuntu akitanga mu rusengero akavuga ati njyewe rwose mpagaze ku maguru yanjye abiri, nanze inari cumi, nanze sima zingana gutya, nzakora ibi ni mu rusengero. Abantu bagakoma amashyi bakanamuhobera bagakoma amashyi, ariko agaheruka ahagarara ku gatuti, agaheruka ahagarara mu rusengero arimo kubyatura, kandi abyatura yabonaga ubushobozi, ariko yahise atangira kuzwa, yahise atangira kwibwa. Satani atangira kumushyiramo ibitekerezo bipfuye, amukuramo cya gitekerezo kizima arakimwiba cy'uko agombaga gukora ibyo Imana ashyize muri we, cya gitekerezo na wa mwuka arabimwiba arangije amushyiramo ibintu bipfuye, ahenga yasinziriye amukuramo cya gitekerezo cyiza. Naravuga tujye gutanga biriya nubona ko bimeze gutya na gutya, nubona ko abana bakeneye minerivare, nubona ko inzara imeze nabi. Satani amuha amasomo, amukuramo cya kintu kizima amuha ikintu gipfuye. Ibyo ni mpamvu rero Daniyeli ya marayika Gaburiyeli amaze iminsi 21 arimo kubuzwa kuzana ibya Daniyeli, kuko nawe ushobora kuba hari ibyawe Satani yafuyanye ahantu abantu barabifite, ariko Satani amaze iminsi, amaze igihe kinini, amaze imyaka ababuza kukuzanira ibyawe. Rero twihuse tudatinze, yuse tutatinze, Satani n'uburyo ajya akoramo, Satani n'uburyo ajya akoramo, ahenga dusinziriye akakwiba. Ntugasinzire mu izina rya Yesu, ntugasinzire mu buryo bw'umwuka. Bibiliya irambwira mu gitabo cy'Abalewi, niba atari Abalewi, ngira ngo umuriro wo ku gicaniro gore waka ntukagire gute, ntugasinzire, gore waka urudaca umuriro kuje cyane, gore waka umuriro kuje cyane, gore waka urudaca abatambyi bawenyegeze abanyamasengesho wongere minwe, umuriro wo kuje cyane uhore waka, nawe sana igicaniro cy'amasengesho umutima wawe no muzima bwawe, ubaka igicaniro, ubaka igicaniro mu rugo rwawe, igicaniro abarozi badashobora kuvogera, igicaniro abapfumu n'abakonikoni batagomba kuvogera, sana igicaniro mu buzima bwawe, sana igicaniro mu buzima bwawe. Nari nsinziriye baraza bankura umwana muzima mu gituza wanshyiramo wapfuye, nawe unkurikiye hari ahantu wigeze gusinzira Satani agukuramo umwana aramutwara, umwana wawe baramwimbye. Umwana ni iki? Ni inyenyeri yawe yagufitiye umumaro. Umwana ni iki? Nubwo ndi kuvuga abana, hari abantu bafite abana babakuye mu gituza bane bakura mu nda zabo arabatwara basinziriye. Dukanguke mu izina rya Yesu, ntugasinzire kuko iyo usinziye Satani arakwiba. Ufite abahanuzi batagihanura kubera ko babibye impano zabo barazitaba, ukajya ku musozi ukajya mu cyumba cy'amasengesho ugasenga bakaguhanurira ati Imana ikoze ibi n'ibi, kumbe harimo abarozi kubera ko abana b'Imana baraterana n'abasatani bagaterana nabo bakandika. Hari abo twigeze gufata barimo bandika amasezerano y'abantu, turabatse urimo urandika amasezerano ibyo Imana ikubwira uriya muntu urabyandika, niwe uri kubibwira. Kumbe barandikaga ibyo Imana yabwiye ba bantu bakagenda bagashyira munsi y'urutare bagatongera, wawundi akagenda akisinzirira ngo Imana ageze gute, Imana yarambwiye ngo Imana yaravuze. Ibintu byose Imana yakubwiye ntusinzira, bazabigukura mu gituza bikomeze biri aho, biri mu magambo, biri mu makayi no muri ijenda, ntibizigere bisohora. Kubera iki?
Imana yabikubwiye uravuga ati Imana ishobora byose nakinanira ariko yuko ko na Daniel twabivuze yasenze iminsi 21 abadayimoni bashinzwe igice cy'upresse ikire cy'upresse amara iminsi 21 barimo kumubuza kumuzanira ibisubizo kandi Imana yari ihari yararebaga rero turi mu ntambara y'umwuka biradusaba gusenga ndetse no kurwana mu buryo bw'umwuka mu izina rya Yesu biradusaba gusenga ntugasinzire rero amasezerano yose Imana yakubwiye ataka winjiye mu isi y'umwuka usenge usenge umaze imyaka 10 witse amasezerano ageze muri 50 waranditse wari ugasanga nana ayasohoye ni bimwe bitoya biragusaba gusenga impamvu ibinini bibyihushye impamvu Imana yakubwiye ko izaguha umwana ukaba utarabubona ikara kubwiye ko izaguha wenda uzambara ukaba warambaye kandi kwambara akubona umwana wenda cyo kintu gihenze mu buryo ndi gutanga Satani akunda nyine ikintu gihenze akunda ikintu gifite agaciro gifite imbaraga niyo mpamvu rero agaba igitera ahantu nyine hari imbaraga agaba igitera ku kintu cy'umugisha biragusaba gusenga mu izina rya Yesu ntago biragusaba gusenga wisinzira bamwe muri mwebwe Satani yarabibye abibye imigisha yanyu yabibye inyenyeri ya zanyu yabakuye mw'abana bazima abaha abana bapfuye ariko mu izina rya Yesu ugomba kuburana nk'uko abana bagore baburanye akaburana umwana we Imana bikarangira imugaruriye umwana muzima mu izina rya Yesu iyo habayeho kugira ngo Satani akwibe gutya ntabwo birangira iyo habayeho kugira ngo Danieli marayika bamufatire mu kirere ye gusubizwa ntabwo birangira gutyo ahubwo password ni iyihe nuko amasengesho yo gusenga paka ikere yifungutse nuko amasengesho yo gusenga kugira ngo inyenyeri yawe cyangwa se umwana wawe agaruke niba wari umuntu waryamaga Imana ikavugana nawe ukarota ibintu byiza ukaryama ukarota ucuramye ukarota ibintu bipfuye ukarota inzoga ukarota urimo kurya ukarota wirukanka imisozi ukarota urimo utongana n'abantu ibyo ni ibintu abantu birwamo menya ko isi yawe y'umwuka Satani arimo arayitwara arimo arayiba Satani arimo arayiba niba utakerekwa warerekwaga ni ikimenyetso cy'uko isi yawe y'umwuka Satani yayitwaye ni ikimenyetso cy'uko amasengesho yawe yabaye makeya nicyo kimenyetso ngo nsengera mukozi w'Imana ngo nararotaga neza ngo nsengera mukozi w'Imana ngo ntabwo nyigira imbaraga zo gusenga ndagusengera nibyo ariko nawe ongeramo agatege ntabwo waba mu isi udasenga wabagana he ongeramo agatege usenge mu izina rya Yesu ongeramo agatege usenge wongere wambare imbaraga mu isi y'umwuka wongere wiminjiremo agafu usenge ujyane ubusabane n'Imana ufate iminota 30 ufate isaha uri mugane ari Imana no kuramya Imana no kuvuga Imana uyibwire kugarurira ibyawe Satani ageze gute yagutwaye biravuga ngo ibuka hano wari uri naho waguye hanyuma ugize gute ubyuke ubyuke niba warigeze kumenya Imana urwego wakoreye Imana nigeza kubivuga urwego wakoreye Imana ntuzigire ugabanye niba waririje icyumweru Imana izakwishyura cya cyumweru n'ibundi ukomeza wize niyo wiriza iminsi ibiri komeza wiriza iminsi ibiri nibirimba wiyongeze 3 ejo wiyongeze 5 ukomeza uzamuke uve ku rwego rumwe ugere ku rundi rero imirimo yakoreye Imana Imana izahora iyikwishyuza niba uri umuntu warafashaga abakene Imana irimo kukwebera muri uwo murimo igasanga udahari niba ari umuririmbyi Imana igukubita amaso mu baririmbyi igasanga wafashe konji Satani yarakwibye yakuye umwana wawe mu gituza aguhe ibipfuye agusigiye ibintu bipfuye agusigiye ibintu bipfuye umugore umukobwa umwe asengera umugabo ati Imana wambabaruka mu mugabo Imana imukubise umugabo ejo aratwiye ati nzagukorera ejo aratwise urusengero muri korali baramubuze ati narasamye ati mfite umwana ati mfite intege nke yandatwite atangira kuzana impamvu muri korali aratangira kuzana impamvu abyaye nabwo ati nsigaye mfite umwana hano yabaye ikigeragezo mfite umwana ni ikigeragezo kumbi yarabiriye arabisenyera umwana uvuye amasengesho atangiye kujya gute kuba imbogamizi ituma adakomeza umuhamagaro watajya mu murimo w'Imana iyo ni amakosa nabivuze urwego wakoreye Imana ibintu wamenyereje Imana biragusaba kujya mugere gute ukomeze ubikore niba watangaga cya 10
ukawara paritse ntabwo Yesu yagarutse ntabwo birageze hinduka komeza ubikore niba warafashaga abakene ntabwo abakene bacitse mwisi komeza ubikore niba warashyigikiraga abakozi b'Imana komeza wa supporting ntabwo Yesu aragaruka aracyakene support ya imirimo yose wakoraga wubaka ubwami bw'Imana wubaka umurimo wa Yesu wikwemera ko Satani akwiba umwana wawe akwiba icyo kintu wakoraga ngo gusigire ibintu bipfuye warasinziriye kanguka mu izina rya Yesu ugira ikintu wongere ukora ibintu wakoraga mu nzu y'Imana niba ari umunyamasengesho komeza usenge niba ari umuvugabutumwa vuga ubutumwa niba wari umuhanuzi inyenyeri yawe ni kugarukira yo guhanura ukomeze uhanure niba warasengeraga abantu komeza muri uwo muhamagaro wiryama wisinzira Yesu nagaragara rero Satani kugira ngo abanze kugushobora gukuramo ibihe byo gusenga akabikwiba kandi abikwiba nijoro usinziriye wafuruye usinzira urabo niba rabyo kagasake no gasenga ziwanyu mu gihugu cy'iwanyu Imana irashaka ko nibundi iyo sasake ndabamenyereje gusenga ongera ubyo gusenga niba rabyo kagasake atazijoro ongera ubyo gusenga niba rasenga amasengesho ya nibature ukaba yaraparitse Imana iri kureba cya gitondo cyawe igasanga waraparitse ongera ubyuke ujye muri nibature usenge mu izina rya Yesu niba ubona nta mpamvu nta n'impamvu igaragara yatumye uparika ongera usenge kuko mu ijuru nta kamba ry'impamvu rizigera riha azaba amakamba y'abantu banesheje mu ijuru azaba amakamba y'abantu bakoreye Imana bakanesha isi bagakorera Imana nk'uko bitegetswe ahazaba ikamba ry'abantu barushanyijwe uko bitegetswe nabwo uzabwira Imana ngo Mana urabona byameze gutya na gutya urabona nta kamba ry'impamvu rizigira riba hehe mu ijuru muzavuga ngo nari intwite ngo kuva nasama ngo nagize intege nkeya nta kamba ry'impamvu rizaba ibyo ni impamvu z'abantu ariko impamvu z'abantu Imana igushaka mu kintu wayikoreraga Imana igushaka mu hamagaro wawe Imana igushaka mu bikorwa byawe Imana ishaka ku mwana wawe muzima umusubirana mu izina rya Yesu Satani yikwiba inyenyeri yawe bagusiga ibintu byapfuye ubu kuri umugore yavuze bose babona nkaho hari kimwe umwe araryamye yisha umwana undi nawe arasinziriye amutwaye umwana bose nta mwuka wera bari bafite bose bari baraho nibari bagisenga zari indaya nyine ndi guturyamye umwana gapfa nigute bagukuramo bakwiba byawe babikwiba uraranye nabyo akakwibitara intarano yawe nigute bayikwiba mu izina rya Yesu inyenyeri Imana gushyizemo tangira uyiburane ijambo inyenyeri cyangwa se ijambo umwana ni ikintu kigari ubu uko ndi kuvuga aya magambo umwuka w'Imana agenda nawe akwereka hawe agenda gutungira urutoki akubwira ati reba hano agenda gutungira urutoki uko Imana agenda gutungira urutoki akwereka ibyawe agenda kwereka ibyawe Satani yakwibye agenda kwereka inyeri zatwawe agenda kwereka uburyo wayikorera uburyo utakikorera agenda kwibutsa ya mihigo uhagaze imbere y'abantu ugahiga ya mihigo wahigiye kwiseta ya mihigo wahigiye ku bana bawe ya mihigo wahize yose uninjira muri iki gihugu nzakora ibindi wakigezemo uricariye Imana irashaka ko biriya Satani yikwiba ikintu cyatumye wihandagaza ugahiga ko uzakora iki ukaba utaragikoze icyo kintu cyatumye wihandagaza ukabivuga bibiliya ivuga ngo higa umuhigo n'uwihigure utwara no gutahura imihigo wahize Imana ashaka kuyihugura nabwiye ngo inyenyeri cyangwa se umwana ni ikintu kigari niyo watuye ikintu cyiza icyo kikakuvamo Satani aba yakwibye kuko umwuka watumye watura icyo kintu kandi koko cyari ikintu cyiza hanyuma hakaboneka undi mwuka ukuvanamo icyo kintu tayari umwana wawe wamutwaye bakwibye mu izina rya Yesu bakwibye mu isi y'umwuka rero biragusaba kugira gute usenga Imana ikakugarurira ibyawe ibyo wahize ukajya gute ukabihigura Bibiliya ivuga iki uhigo n'uhigure birutwa no kutawiga no guceceka wirwe watu uri mu makayi mu rusengero wanyu uri mu makayi barakwanditse reka ikintu cyose urahaguruka ukatura ngo bataguseka
kubera ko utahagurutse bitewe n'uburyo bakuze muri karitsiye ugaheruka urimo watura mu rusengero ngo nzakora ibi ntagasuka ugasezeranya umuntu ugasezeranya umuntu ibintu ngo nzagira gutya kandi mu by'ukuri ibyo bintu umusezeranyije bitabuze ahubwo satani yagukuye mu cya gitekerezo wari waragize wa mwuka watumye watura ibintu mu kanwa kawe satani yarabyibye kandi ndagusigira ibipirate byiwe yabanje kugira gute yabanje kukwigisha rero mu izina rya Yesu ongera wikangure uburane gakondo yawe uburane umwana wawe uburane imishinga yawe uburane ibitekerezo bya bizima satani yagukuyemo uko wakoreraga Imana ongera ikorere mu izina rya Yesu uko warotaga ongera urote mu izina rya Yesu ongera werekwe ongera uhanure satani yikwi umwana wawe agusigira ikintu gipfuye agusigira ikintu gipfuye 3:20 21 ngo mbyutse mu museke konsa umwana nsanga yapfuye ariko mu gitondo mwitegereje mbona ko atari umwana wanjye nibyari ni gute uryama saa moya saa mbiri saa tatu bikarinda bigera mu gitondo mu isi mwuka utarakanga yenigeza kurara n'umuntu ku rusengero masengesho bwaciye mu bwarinze bucya mu gitondo buruka kangutse avuga izina rya Yesu aramye Imana buruka kangutse akaramye Imana akavuga turi mwiza Yesu akongera akiryamira yakanguka ati Imana uri nziza mbese buruka kangutse akavuga izina rya Yesu buruka kangutse akavuga imbaraga z'Imana buruka kangutse akatera haleluya mu mutima we arimo abyatura mbese akaryama ariko ari kumwe n'izina rya nde rya Yesu none uyu mugore aryamye saa moya saa mbiri arenza abyuka mu gitondo ngo konsa umwana mu gitondo abandi bagore bararabonsa nijoro bakananywa n'ibikoma kugira ngo batabura amashereka undi we abyutse mu gitondo ngo konsa abandi ibintu babaje ngo byutse mu gitondo ngo konsa gusanga umwana yapfuye ngo mwitegereze agasuwanye we umuntu ufite uruhinja rw'iminsi itatu ukabyuka mu gitondo akaba ari bwo witegereza uruhinja iminsi itatu yose atari n'ukwezi atari n'imyaka ingahe urumva ubwo burangare mu buryo bw'iki bw'umwuka rinda ikintu Imana yashyize muri wowe rinda ikintu Imana yaguhaye rinda italanto yawe rinda akazi kawe rinda buri kimwe cyose Imana yashyize muri wowe wikwemera ko usinzira birinde ugeza mu gitondo birinde ugeza nijoro utaragira gute utarareba cya kintu Imana yashyize muri wowe ko kikigara kureshya impano yawe kureshya italanto yawe wikwemera satani gusinzira urinde bucya mu gitondo utaratura izina rya Yesu impamvu bamwe murotaguzwa mu karoti ibintu bibi karoti inzovu karoti ugwa mu byobo kubera iki urasinzira nk'umuntu wapfuye nyine ukamuka mu gitondo nawe ukangukiye nijoro nawe wabona wananiwe nuvuge n'izina rya Yesu mbese mu isi mwuka nutekereza Imana biravuga ngo aya magambo uyatekereze ku manwa na nijoro nakuve mu mutima wawe nakuvemo yuri umuntu w'Imana uri umunyamasengesho uri konegite n'umwuka wera uri konegite n'Imana ubuzima bwawe nyine abari ubuzima bwo gusenga ukumva ko mwisi ugomba kubaho uri umunyamasengesho cyangwa se wumva Imana wumva Yesu nuryama uryamane na Yesu ubwire Yesu ubwira ati Yesu ngwino turarane uvuga ati nisegurije amaraso Yesu Kristo urugo rwanjye nduteseje imbaraga z'iki z'Imana ko nuryama wumve kuryamanye na Yesu utazasinzira birinde bigera mu gitondo nukanguka mu gitondo usanga umwana wageze gute yapfuye ariko nurana n'Imana nurana na Yesu ntabwo umwana wawe bazamukura mu gituza ngo bamwibe akandi kawe nasoherezaho abadayimoni n'abarosi bakora nijoro cyane isi ya sata egishitani ikora nijoro nubwo no ku manwa bakora ariko cyane cyane bakora nijoro abacuragura bacuragura nijoro abagikuzimu bagenda nijoro abajya mu marimbi bagenda nijoro abatega ibintu mu nzira y'imisaraba ibiri babitega nijoro mu rukerera bumva ijoro satani akunda kurikoreramo cyane satani akunda gukorera mu ijoro cyane kandi umuntu ubyuka saa cyenda agasenga mu isi umwuka agira imbaraga iyo ubyutse saa cyenda agasenga ni buri gihe
Imana ivugana nanjye ni ibintu Imana yamenyereje. Iyo numva nshaka kugira ikintu mvugana n'Imana cyangwa se ari umuntu gusengera nshaka amakuru nyayatomoye kuri uwo muntu, nabyo kasajya gafata umwanya nkamusengera uwo muntu, mbona message ziwe nkabona n'imutera ako nasifashe umwanya nkasenga. Isaha ya saa cyenda ni isaha ijuru Imana iba yiteguye cyane kumva abantu baroze gute barimo basenga. Rero senga, komeza usenge, komeza ubane n'Imana. Ijuru rihora rikinguye amasaha 24/24. Naga kanya umaze kumva amagambo wahita ufatira ugasenga, Imana yakumva, ijuru rihora rikinguye mu izina rya Yesu. Ariko kandi hari n'amasaha yo gusenga y'umwihariko, amasaha meza yo gusenga tujye tubimenya. Yesu yaravuze ngo saa cyenda byose birarangiye. Ariko ushaje mu isi y'umwuka, saa sita z'ijoro tukinjira mu wundi munsi, tukinjira mu wundi mwaka, tukinjira mu kundi kwezi, hari icyo bisobanuye mu isi y'umwuka. Hanyuma rero Imana ikomeze kukurinda mu izina rya Yesu. Ni evangeliste kuri Fabrice mu masengesho, nkaba n'umuvugabutumwa kuri Buhorwa TV ndetse n'ahandi. Kandi subscribe, sharinge n'abandi ibino biganiro kugira ngo Imana ikomeze kubashyikira no kubakuza mu isi y'umwuka, inyenyeri zabo zibagarukire mu izina rya Yesu. Rero gushyigikira ivugabutumwa rya Buhorwa TV nta makosa y'umunani n'amategeko abihana. Washyigikira ivugabutumwa kuko ushyigikira n'ibindi kuri Buhorwa TV. Imana yaguhe umugisha. Hanyuma reka dusenge Imana kugarurire umwana wawe abarozi bagutwaye, tonya abarozi batwara abana b'abandi. Tugarura abana bawe mu izina rya Yesu. Nawe umurikiye ufite abana, abantu batwaye waburiye irengero bari mu gihugu utarimo, ushaka ko bagusanga muri icyo gihugu, imiryango yari ifunze, umwana wawe nagaruke mu izina rya Yesu. Umwana wawe wabuze agaruke, umwana wawe wabuze agaruke. Abantu bari mu bihugu by'abazungu bakunda kubatwara abana, abazungu bagutwaye umwana bamurekure, abanyafurika bagutwaye umwana bamurekure mu izina rya Yesu. Ni kuvuga mu byo umubiri, ariko n'abana bo mu byo umwuka urasenze kugira ngo babarekure mu izina rya nde Yesu. Hari icyigisho ndi gutegura nyiri ku bintu by'abana, nikizagucira cy'uburyo umuntu abyarana na Satani cyangwa se abyarana n'abadayimoni, akagira abana mu byo umubiri, akagira n'abana mu byo umwuka. Ugasanga ni umukobwa, tuzi ko ari umukobwa ariko afite abana mu byo umwuka w'abadayimoni. Ugasanga ni umumama ufite abana batatu barindwi bangahe, ugasanga afite n'abandi bana mu buryo bw'umwuka bwa Satani. Ari umuntu asengeye dayimoni zirambwira ngo ikuzimu afite y'abana. Abana afite ikuzimu ntabwo bahuye n'abana bafite ku isi. Nari nsanzwe nzi ko bibaho, ariko bituma nshaka kwinjira muri icyo kintu kugira ngo abantu babimenye. Icyo kintu niba mvuga gifitanye isano no kurara usambana cyangwa se kurara uriho turyamanye n'ibintu nijoro, buri gihe bikaza inshuro nyinshi. Bifitanye isano no kubyara abana b'abadayimoni. Nshaka kujya mu bintu tuzabyinjiramo bigiye kuza, zabitahe kugira ngo bitazagucika, ko Imana izabihoreramo abantu. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, ndasengera uyu muntu mu izina rya Yesu Kristo w'Umunyanazareti. Ijambo ryaratubwiye ngo abagore babiri babyariye rimwe, ariko umwe apfusha umwana yamuryamiye nijoro, yiba undi w'abandi yasinziriye. Turasenze kugira ngo isi yacu umwuka ikanguke, duhe kuba maso mu isi y'umwuka. Buri muntu wese wakurikiye iryo jambo, ndamusenge mu izina rya Yesu, muhe kuba maso mu isi y'umwuka. Mwuka we nukanguke, uhorukanwe, uhorureba mu izina rya Yesu. Imbaraga z'abadayimoni zigiye zitera abantu mu nzozi no mu mayerekwa. Imyuka iza mu mapusi, imyuka iza mu mbeba, imyuka iza mu nzoka, nk'uko abantu babitubwira. Imbaraga z'abarozi zitera abantu zikoresheje inzozi, urategetse zikoresheje ijoro. Urasenze mu izina rya Yesu kugira ngo uyu mwuka uve ku bantu b'Imana, uyu mwuka uve ku bantu b'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'Umunyanazareti. Buri muntu wese watwaye umwana we nagaruke, umwana agaruke, abana bo mu byo umubiri nibagaruke. Ndasengera uyu mubyeyi watarukanye n'umwana we,
ndasenze kugira ngo umwana we mwana ndamuhuza nawe mu izina Yesu Kristo ndahamagara uyu mwana yumva ijwi rimucura mu rugo niyakire konegisiyo yiwe nawe mu izina Yesu Kristo ndasenga n'umuntu washatse umwana akamubura ndategeka imatirisiye ndategeka trompes zo gufunguka abadayimoni bafashe trompes bakica abana be ndasenze kugira ngo yakire gusama no kubyara mu izina rya Yesu Kristo mwaka utanga iki gihe azabakiki umuhungu cyangwa umukobwa wo yasengeye ndasenze kugira ngo mumuhe mu izina rya Yesu ndasenge n'abagore batwite ndasanze kuvuka batwite abana bategereje imyaka 3 5 imyaka 2 imyaka 7 ndasenze kugira ngo bano bana bajye kubise bavuke mu izina rya Yesu inyenyeri yo kubyara kwabo igaruke imbaraga z'Imana zibabuhure uyu muntu mukize indwara yose yararwaye nirukana abadayimoni bateza imitwe nirukana abadayimoni bateza amaguru nirukana abadayimoni bateza imigongo idakira nirukana imyuka iteza abantu za diabete n'ivuduko y'amaraso nirukana abantu bafite ibintu byo nkamunda nk'abana turasenze kugira ngo iyo myuka isoke muri bo mu izina rya Yesu Kristo w'Umunyanazareti abantu barota barimo gusama n'abadayimoni nk'uko twabivuze turategeka uwo mwuka kubahunga mu izina rya Yesu abantu barota barimo kubara amafaranga bwacanga itondo bakayabura kumbi satana bemera ko abayabara bakayabura turukana umwuka w'inyatsi mu izina rya Yesu Kristo w'Umunyanazareti abantu bakira amafaranga y'abadayimoni amafaranga atongereye nasenze kugira ngo mwa ibiganda byabo bihumanuke mu izina rya Yesu dusengera dusanga abarosi bateje abantu inyatsi bashaka gufata iterambere rya turirukana abantu inyatsi n'imitongero n'imivumo bikomoka mu miryango y'iwabo bikomoka muri famiye turirukana izo mbaraga z'abarosi turirukana izo karande turasenyera nyabinji turasenya ibicaniro byose byaterekerewe uyu muntu turasenya imitongero yose yatongerewe uyu muntu dukurikiye mu izina rya Yesu ndimo gusenga ni yakire deliverance ndi gusenga umuryango wose ni wakire deliverance mu izina rya Yesu Kristo ndinjira muri Amerika ndasinya ibicaniro by'abarosi kuri uyu muntu nkurikiye ndagutegeka kubohokera muri icyo gihugu ndinjira mu turere tugize u Rwanda ndetse n'intara imbaraga siboshye uyu mujyi wa Kigali imbaraga siboshye intara z'u Rwanda ndategetse zibare kure ndinjira muri Canada na za Australia ndirukana imivuno n'imitongero by'abarusi imyuka yose ikomoka mu gihugu wabayemo ikagusanga mu gihugu urimo turakupa amatumo naho y'abarusi turakupa ikirere cyawo mu izina rya Yesu Kristo niba byohereza turica konegiso ya bifata ubusabiso yo ku muntu wabyohereje turatura imbaraga zibohora turatura amavuta akiza turahamagara abana b'abantu batwaye mpamagaye umwana wawe mu izina rya Yesu Kristo nuryama akurikiye no magambo urata umwana warimo kugaruka mareka y'Imana kugarura umwana wa akugarura inyenyeri ya abantu basengaga ndagusenge mu izina rya Yesu ongera wambara imbaraga byukura bagirane kuko umucyo ukurasiye ongera wambara imbaraga mu isumuka ongera usenge ndagutegetse rekura mukawe ndagutegetse rekura wambaraga sabarusiwe ndagutegetse rekura uyu muntu wafashe mu izina rya Yesu Kristo buri mitongero yose kurekure buri imbaraga sabarusi zikurekure buri myuka y'imiryango ikurekure imbaraga z'abanyamahanga sikurekure myuka ya formation abari munata ikurekure imbaraga sanya ringini z'amahembe zikurekure myuka y'ibitege ikurekure mu izina rya Yesu Kristo birukana za kanse ibintu bituma uho rubagwa ndategetse bisoke mu nda yawe mu izina rya Yesu ntangaje kubohoka ntangaje deliverance ubuzima bwawe mu izina rya Yesu w'Umunyanazareti ntangaje deliverance ntangaje deliverance ntangaje deliverance kuri wowe n'umuryango wa mu izina rya Yesu ibyo bagufatiyeho bakakuboha bategetse kugira ngo abarosi bananirwe kuri ibyo turabitwika baragutwaye imyenda baragutwaye imisatsi ibyo bagutwaye byose ntago tubyitayeho cyo twiteho n'imbaraga z'Imana turabitesha agaciro turabitwika turabibuyisamo turatura inyenyeri yawe nikure niyawe yake cyane imurika amahanga yimenye mu izina rya Yesu Kristo namwe mwashatse akazi mwakabuze turasenze kugira ngo muzakomanga bazabakingurire tubonye dusengera abantu basengesho ya business yo gusengera business abantu babonye akazi mu bihugu bitandukanye kandi
barimo barashigikira umurimo w'Imana kubera ko Imana kinguye imiryango y'akazi bagume no gushyigikira ahantu nyine bakuye mavuta binjiza mu kazi. Hanyuma rero nawe ndagusengeye mu izina rya Yesu kugira ngo winjire mu kazi ukore. Nawe ufite intambara mu kazi ndagutegeka mu izina rya Yesu Kristo izo ntambara z'abadayimoni zirangire. Iyo myuka iguteza intambara mu kazi ikamije guteza inyatsi yo kubuza amahoro turasengeye akazi kawe kugira imbaraga z'Imana zigakoreho amavuta y'isumba byose akore mu kazi kawe. Ndirukana abagambanyi mu kazi abariho bakavaho kugira ngo kaveho n'izina rya Yesu Nazareti. Intebe abicayeho yawe bayihagurukeho. Abo barose bahora baguteranya n'abakoresha ba iyo myuka biba ari guteranya n'abakoresha ba zirukana izo mbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo zikurekure. Ndasengera buri muntu wese ufite urugo umeze nk'aho uri mu manegeka abadayimoni bararwishe abarozi bararuteye. Ndategeka buri mugabo wose abarozi batwaye ubuzima bwe kugira ngo baburekure mu izina rya Yesu. Urugo rwawe rwasenywe n'ibintu bitandukanye. Turirukana ibyo bitero mu rugo rwawe. Nirukana umwuka wa divorce mu rugo rwawe. Nirukana imbaraga zatumye udashaka wa mukobwa we wa musore we imyuka yose bagusize y'icyangiro wa mukobwa we imbaraga zikwicira makwe buri munsi turategeka kugira ngo zikurekure mu izina rya Yesu. Iyo connection ya daimon ndayicagaguye mu izina rya Yesu Kristo akira kubohoka akira deliverance. Ikintu wize mu masengesho ndagisengeye kugira ngo Imana iguhuze nacyo. Ikintu ukeneye muri amasengesho ndasenze kugira ngo Imana iguhuze nacyo mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu ndumva hari imbaraga z'abadayimoni zirimo zirekura buri muntu wese. Ndumva hari imisimi n'imisoka mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Urambike ikiganza cy'ahantu urwaye hanyuma wirukane uwo mwuka ugufite mu izina rya Yesu Kristo nyaragarete. Usubire mu magambo uvuge ngo ndakize mu izina rya Yesu, uvuge ngo ndabahotse mu izina rya Yesu, uvuge ngo nakira imbaraga z'Imana, uvuge ngo nakira imbaraga z'Imana, uvuge ngo uhereye umunsi umwana wanjye aragarutse, uvuge ngo uhereye umunsi inyenyeri yanjye iragarutse, uvuge ngo uhereye umunsi umwuka wanjye arakangutse mu izina rya Yesu. Utangire ubone mu ijoro, utangire urote ibintu bifite akamaro mu izina rya Yesu Kristo w'Inyanazareti. Konegisiyo yawe ifunguke mu buryo bw'umwuka. Konegisiyo yawe irishuri ifunguke mu izina rya Yesu Kristo wawe w'Inyanazareti. Niba wari urwaye icyo wari urwaye cyose, ugerageze ukore ibyo utakoraga. Niba wari urwaye umugongo wunamye wongere wunamuke. Niba wari urwaye amaguru ugendagende. Niba wari urwaye mu gatuza, icyo wari urwaye cyose urambike ibiganza byawe, utangire ukore ibyo utakoraga. Uvuge ngo Yesu urakoze kunyishije, uvuge ngo Yesu urakoze kumbohoye, uvuge ngo Yesu urakoze kumaye umugisha, uvuge ngo Yesu urakoze, uvuge ngo Yesu urakoze, uvuge ngo Yesu urakoze. Amen. Imana y'amahoro ikomeze kubohora uyu n'umuryango wawe. Ikiruta byose uzabona ubugingo buhora. Kuboka ni kimwe no kubona Imana ni kimwe. Imana yandika amazina yawe mu gitabo cy'ubugingo. Wa munsi Imana izaza gutwara itorero nawe amazina yawe azahamagara mu izina rya Yesu. Uzumva Yesu ahagaze ku bicu ari hamagara izina ryawe mu izina rya Yesu Nazareti. Imana ikurinde. Shalom shalom.